Yes, wakunze mu Wacu TV, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze. Turi hano kuri Pele Kigali Stadium, amaze kurangira umukino wa Polisi ndetse n'ikipe ya Rayon Sport, aho ikipe ya Rayon Sport imaze kuba itsinda ikipe ya Polisi ibitego 2-1. Turi kumwe n'umusesenguzi akaba n'umunyamakuru mugenzi wacu ni Placide. Placide, ikaze ku Mwacu TV. Kubera cyane, bwana Ferguson. Umeze neza? Niko bien. Yes, uno mukino twakurikiranye haje kugwamo n'impinduka nyinshi cyane, imvura iza kugwa mu minota 37, umukino urahagarara. Ni umukino ubonye ute? Ese Rayon Sport itsinze imerita? Ah, ni umukino navuga ko uretse ibyo, nk'uko bivuze, imvura yajemo, ni umukino utaryoheye igicu mbere y'uko imvura igwa, ariko ni umukino navuga ko amakipe yombi yakinye, ndetse Polisi yakinye, Rayon Sport iratsinda. Aho ngaho ni tactique, niko navuga zikoze. Umutoza w'ikipe ya Rayon Sport yarushije uwo bita Mashami Vincent gusoma umukino. Mashami Vincent, abakinnyi navuga ko bamubeshye, batambaje umupira nk'uko bikwiye, ariko ntabwo yarebye ko afite ikibazo cyo kuba yatsinda. Wabonye n'imisimburize, yakuyemo uwo bita Akuki, asiga Savio, navuga ko nta kintu ari kuvana mu kibuga. Rero umutoza wa Rayon Sport wese ubona ko yazanyemo uwo bitaga Nijuru, aza kudefanaho gato, ariko akumishamo ba Ruvumu ndetse na ba Ojero, bakomeza kujya kugonga umuzamu w'ikipe ya Polisi. Ni umukino muri make Polisi irakinye, Rayon Sport iratsinda, uwo bita Mashami atsinzwe n'umutoza wamujije gusoma umukino. Yes, aravugira uti ni umutoza warushije undi tactique. Twabonye umutoza wa Rayon Sport arimo yiramata cyane ku kiro cy'imisifurire, avuga ngo ntabwo arimo gutanga amakarita. Ndagira ngo utange amanota muri hagati ha Rayon Sport, ndavuga kuri Esbone, umukinnyi Robert nimero 80, umukinnyi twavuga ngo niwe mukinnyi ufite igihagararo, niwe mukinnyi twavuga ngo Polisi ishingiyeho, ariko birangiye abakinnyi abafana ba Polisi babwira ngo bu kubera imyitwarire mibi. Navuga ko ni uwo bita Resbon, ntabwo umutoza yigeze abona ko umupira wamunaniye. Ni umukinnyi ufite ubwanwa, umukinnyi wagombye kuba yarakujya muri duel, ariko wasangaga uwo bita Muhire Keve amurusha ubu, ni mugufi kuri we, ariko yamutangaga baro zo mu kibuga. Navuga ko Resbon uyu mukino ntabwo yari arimo, ntabwo ari mu mukino neza. Rero n'umutoza Amashami kuba atayibonye yuko atari gutanga umusaruro akwiye, nabyo navuga ko ari ubugwari bwa Mashami. Yatinye gusimbuza kandi yatinye amazina, niko byari bimeze. Yes, ubu Rayon Sport igize amanota 20, irishwa na ekipe ya Musanze amanota. Tuzi ko Rayon Sport no igarutse kuri rythme yo gutwara igikombe. Igarutse muri course kuko bayirushaga amanota agera muri 5. 6. Agera muri 6, yari 17, izindi 22. Ndetse na Musanze aho ngaho. Ejo ekipe ya PFC ifite ikirane n'ikipe ya Sunrise bazakina. Navuga ko rero Rayon Sport itangiye gusatira. Kuva ejo ikipe ya PL yaramuka itsikiye, noneho course y'igikombe Rayon Sport ikigarutsemo neza, hasigayemo amanota agera kuri 2. Yes, Plus, reka ngushimire ku busesenguzi ukoze, kandi reka nkubwire ngo n'ubundi ku Mwacu TV tuzakomeza tugukenere. Reka tubashimire mwese bakunze Mwacu TV, dushimire abakozi bemeje gukora subscribe ku Mwacu TV, tunabashimire. Twari kumwe n'iwacu wa Kavire General ku ijuru rya Kamonyi, ahantu heza ho gusohokera. Waba uri umwe, mwaba muri benshi, rwose barabakira neza cyane. Reka tubashimire, ubwo naho ubutaha ku zindi match yari Ferguson ku Mwacu TV. Murakoze cyane.